Iravuga ngo heri halisi Yesu ni wangu, yeye mchunga mimi ni wake, heri akini yote ni heri, roho na moyo nimeokoka. Amen. Niturangiza taza kumva jambo jina. Heri halisi Yesu ni wangu, yeye mchunga mimi ni wake, heri akini yote, heri roho na moyo nimeokoka. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamusifu hata haleluya. Haleluya. Reka turambure Bibiliya dusome. Ndasaba mwene data Mushoshi azangira ngo baririmbyi nadusomeraga kuko nibo babangutse cyane, ariko reka nsabe mwene data Mushoshi mumusingize mikrofone aze kudusomera ijambo ry'Imana. Araza gusoma muri Yohana, uko aho niho cyane natekereje ko turi bwiga uyu munsi, kandi teme yacu iravuga ngo kugira uwo mwana, kugira uwo mwana. Amen. Aho niho tuza gutinda, kuko kuwa kane twize umwana kuko twaha umwana w'uruhinja.
nushaka wicare hariya kubera ko ufite mikrofone ndakubwira uza gusoma. Rebe Yohana wa mbere igice ni ca 5 umurongo ni wa 14. Nanone nasoma kubara ni 14 no ku 11. Aho niho tuza kuganira cyane. Navuze ngo turaganira Yohana wa mbere hariho aho niho tuza kuganira cyane. 5:14. Yohana wa mbere 5:14. Ushobora kutamenya gusobanura ikinyarwanda kuko sinakivukiyemo, ariko ushobora gusoma wowe ukabyumva cyane kundusha. Nanone turasoma kubara igice ni cya 14 umurongo ni wa 11. Naho niwo turi buze kuganira cyane, kandi nababwiye ngo teme cyangwa se umutwe w'ijambo turiga kugira uwo mwana. Mwihangane niko bimeze nta kundi, ariko turaza kuvuga kugira uwo mwana. Murabizi kuko tumaze kuwa kane twiriwe hano tuvuga ngo twahawe umwana w'uruhinja. Nicyo twiriwemo kuwa kane, tuba twishima ngo twahawe umwana. Yemwe haleluya, haleluya. Mureke rero turaza kureba ukuntu uwo mwana ameze, nimba tumufite cyangwa se nimba twaramuherutse kuwa kane. Amen. Reka tuze gusoma ijambo ry'Imana. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice 5 n'umurongo wa 12 haravuga ngo ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo. Ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo. Naho udafite uwo mwana nta bugingo afite. Udafite uwo mwana nta bugingo afite. Ibyo ndabibandikiye mwebwe abizeye izina ry'umwana w'Imana. Yamavuga ngo nandikiye abantu bizeye nibo bafite uwo mwana. Abantu bizeye nibo bafite uwo mwana, kugira ngo umenye yuko ufite ubugingo buhoraho. Yego. Kandi ati nicyo kidutera gutinyuka imbere ye. Amen. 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 Ariko ufite uwo mwana. Amen. Ufite uwo mwana afite ubugingo. Amen. Ngasi urusome kubara 14 no ku 11. Kubara uwo mwana. Amen. Yego. Uwo mwana imbara umushishe. Uwo mwana. Kubara ibice 14 umurongo wa 11 haravuga ngo Uwiteka abwira Amose ati ubwo bwoko buzageza he? Ubu bwoko buzageza he? Kusuzugura. Kuzageza he? Kuzageza ryari? Buzageza he? Yego. Kutanyizezwa n'ibimenyetso. Buzageza he? Kutanyizezwa n'ibimenyetso yose nakoreye hagati muri bo. Amen. Yeme uwatugaburiye kawunga. Amen. Watwambitse turambara ariko abantu ntibamwizeye. Mana ndagushimiye. Gushimiye kubwira ijambo uduhaye ry'uyu munsi muri iki gitondo cy'uno munsi Mana we. Mwami Yesu we waduhaye Noheli nziza. Turishimye tuguwe neza. Turaguhamagaye mu ijambo Mwami ngo wigaragaze imbaraga z'ijuru kugira neza kwawe ibitangaza byawe mu izina ryawe Yesu. Turakwingize muri iri jambo ngo wimenyekanishe kukurima, abantu bakubwira, abantu bagutunge, abantu bakwizere mu izina ryawe Yesu.
mwami Yesu iri jambo mana riza ari umuti mwiza ukiza, rije ari ryo kudukiza, ryo kudukuza kugira ngo dutunge Yesu Kristo mu buzima bwawe. Urakoze kubyumvishe kandi ubikoze ku bw'izina ryawe Yesu, amen. Haleluya, amen. Turavuga hejuru y'umwana twize, murabizi kuko duherukana hano ejo bundi tuvuga ngo twahawe umwana w'umuhungu azitwa igitangaza, Imana ikomeye cyane. Amen. Siyo makuru twatahanye twese, nayo niyo makuru twatahanye kuwa. Amen. Ariko noneho tugiye kureba kugira uwo mwana. Haleluya, kugira uwo mwana. Natekereje ko turi buvuge mu bice bine byonyine, nindangiza ndabashoje. Amen. Natekereje kubanza kuvuga ubuzima bwa Yohana uwo ari we, nindangiza ndavuga ngo udafite uwo mwana, udafite iki uwo mwana. Mwumvishe ko ari amagambo abiri arimo, udafite uwo mwana. Icyongeyeho turaza kuvuga umuntu ufite uwo mwana. Amen. Niturangiza tuvuge ngo afite ubugingo buhoraho. Nayo magambo ane niko gusa nafashe kino gitabo cya Yohana. Amen. Rero reka maze mbabwire Yohana uwo ari we. Amen. Muri Bibiliya twihuse, Bibiliya zitwereka ikatubwira ngo Yohana, harimo ba Yohana benshi. Amen. Ariko ndaza kuvuga cyane Yohana mwene Zebedayo wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza. Amen. Uwo ni ufite uwo mwana. Yego. Amen. Noneho Yohana, hariho Yohana umubatiza, niyo wateguje wagiye arangurura ngo waranguruye ubutumwa bwiza agenda abwira abantu kuko Yesu agiye kugira gute, Yesu agiye kuvuga. Uwo ni Yohana. Amen. Ijambo ry'Imana rikatwereka kuko hariho Yohana Mariko. Amen. Urya ngo wa munsi ngo babagore ngo bajanye ngo Yesu ngo yarababwiye ngo nimugende muze kunteguriza kwa runaka. Amen. Ngo aragenda ngo Bibiliya zitubwira ngo ashobora kuba yari nyina wa Mariko, ngo niho bagiye kumuteguriza iki Pasaka. Amen. Uwo ni Yohana. Amen. Ariko nje navuze ngo turaganira gusa hejuru Yohana mwene Zebedayo wavukanaga na Yakobo nanone wa munsi twiriwe tuvuga ngo nabari abana baraheri banahura niyo sanganya. Herode niwe wishe kandi muvandimwe wa Yakobo aramwica arapfa. Amen. Mureke tureke ba Herode ni mubi. Amen. Naho niho turi buvuge umwanya muto. Haleluya. Haleluya. Ni ukuvuga ngo Yohana uyu nguyu yanditse ibitabo bitanu. Hariho injiri ya Yohana cyangwa se ubutumwa bwiza bwa Yohana. Nanone agasubira hakabaho urwandiko rwa mbere yanditse, arasubira yandika n'urwa kabiri, arasubira yandika n'urwa gatatu. Amen. Arasubira yandika n'ibyageze gute, n'ibyahishuwe. Amen. Uwo ni Yohana. Niko nababwiye ngo ni Yohana mwene Zebedayo. Ariko ufite uwo mwana, ufite uwo mwana. Haleluya. Rero Yohana ni ukuvuga ngo kino gitabo ukuntu kigabuye kugira ngo muze kumva neza iri jambo tugiye kuvuga ngo ufite uwo mwana afite ubugingo. Haleluya. Ni ukuvuga ngo Yohana uyu nguyu yanditse kino gitabo acyandikira Efeso, niho yarari ngo muri 90 nibwo Yohana yanditse kino gitabo. Ngo yari yaravuye kuri kakarwa ka Patmos, yari yaravuye cyage kuri cyakirwa cya Patmos, ari ku rusengero muzari amatorero 7 harimo na rino rya Efeso. Nishogiye yanditse runo rwandiko arwandikira abantu bari hehe Efeso. Amen. Amen. Turi kumwe se yego. Uko gake ndashaka kubabwira amateka ya Yohana ukuntu yavuze ngo afite uwo mwana. Amen. Haleluya. Rero ni ukuvuga ngo Yohana muri ubu butumwa ni ukuvuga ngo kino gitabo cya Yohana ukuntu kigabuye ndakihutamo kugira ngo akanya gatoya
nitumara tujane tuvuge hejuru y'ufite uwo mwana. Haleluya. Amen. No kuvuga ngo kino gitabo cya Yohana kigabuyemo ibice bine. Kino gitabo cya Yohana niko kigabuye, gifite ibice bine kugira ngo mwumve introduction cyangwa se mwumve amateka y'iki gitabo kuntu Yohana yagize ate yanditse buno butumwa. Amen. Amen. Haleluya. Amen. No kuvuga ngo kino gitabo cya Yohana guhera ku murongo wa mbere, umurongo wa mbere ukagenda ukageza ku murongo wa kangahe wa kane. Amen. Amen. Havuga ngo mbere na mbere, hagasubira akavuga ngo uwo twumvise ye. Haleluya. Amen. No kuvuga ngo umurongo wa mbere guhera ku gice cya mbere ukageza ku gice cya kane, hazavuga ngo uwo twumvise. Haleluya. Uwo twumvise agasubira akavuga ngo uwo twabonye ngo ndetse ngo n'amaso yacu ngo akamwirebera, agasubira akavuga ngo ndetse ngo tumukoraho. Uwo twumvise ndetse turugira gute tumukoraho. Ese yo nawe wamukozeho? Aje niko namubonye. Haleluya. Aravuga ngo mureke mabwire uwo numvise naramwiyumviye. Haleluya. Aravuga ngo naramwumvise yebe ngo ndwentagira ngo ndetse ngo n'amaboko ya ndamubona. Amen. Ngo ndetse ngira gute mukoraho amakora kuko kuri pastor nguru naramubonye. Haleluya. Amen. Zamuri biganza. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ashaka kubwira igice cya mbere ni ukuvuga ngo kivuga ngo uwo twumvise tukamubona ndetse ngo n'amaboko yacu akagira gute akamukoraho. Amen. Ni ukuvuga ngo kuva hano kuri kane cyangwa se kuri gatanu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Kuva kuri gatanu. Amen. Ukagenda ukageza ku gice cya kabiri ukageza kuri 29. Amen. Mureke guhuga yeme nukuri mu ndebe hano. Amen. Nanje ninuza nawe tuzoza tukureba kugira ngo twumve tujana twishimye, kuko ibyishimo byacu bihumbiye muri twebwe uko twahura. Uko wabibona runaka ukishima, niko natwe ibintu biza bigenda neza. Haleluya. Amen. Ni ukuvuga ngo uvuye kuri gice cya ku murongo wa gatanu ukagagenda ukagera no ku murongo wa kabiri ukagera kuri 29. Amen. Amen. Haravuga ngo Imana ubwayo ni umucyo. Amen. Imana ubwayo ni umucyo. Kandi iyo ahantu hari umucyo, umwijima uzugira gute uzuhunga ukavaho ukavuga ngo sinobana n'umucyo. Amen. Ariko muzorebeye igihe ucanye cyitara nijoro habaye ku mwijima. Cyangwa se reka mvuge ko abantu baba mugera. Iyo umuriro wagiye ni ukuri kose. Amen. Noneho ukagenda ntakabuje kari munsi, agatelefone kazi amaze itara rikaka, ariko ibintu bizamera neza. Haleluya. Amen. Ariko ibintu bizamera neza. Wamwijima uzugira gutuza wamuhunga amaze ibintu bikaba bigenda neza, umuntu akamutangira kubona mugenzi we akaba yishima. Haleluya. Yego. Amen. Yesu yaje kutubera umucyo kugira ngo umwijima uhe. Haleluya. Amen. Wavuze ngo aho ni igice cya kangahe? Ni igice cya no kuva ku murongo wa gatanu ukageza no wa kabiri, igice cya kabiri kugeza kuri 29. Ngiye kwasoza no. Amen. Amen. Haleluya. Amen. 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 No kuvuga ngo igice cya gatatu no kuva ku murongo wa gatatu, umurongo no wa gatatu ukagenda ukageza ku murongo wa kane ukageza kuri 21. Amen. Naho havuga ko amen. Havuga ngo urukundo Imana yadukunze. Amen. Ngo rwatumye tuba abana be. Urukundo ngo Imana yadukunze. Haleluya. Amen. Boss amaze kutwereka umugore. Amen. Murabizi mu minsi isanzwe nukuri turavukana n'uyu mukobwa, ariko yari atarabo bo mu rugo rwa boss. Yari umushitsi bagaza bahura bagasuhuzanya, ari boss
ari se wa bose, barangiza gusuhuzanya umwe akagira gute agacaho akigendera. Ariko ubu nyine yabaye uwo mu rugo rwanda, yabaye uwo mu rugo rwa bose. Haleluya. Bibiliya ikatubwira ngo urukundo ngo Imana yadukunze ngo rwatumye twitwa abana bayo, ngo kandi niko turi. Haleluya. Ubu rero kubera twarakiriye Yesu zatumye twitwa abana b'iki? Abana b'Imana. Haleluya. Urukundo Imana yadukunze rwatumye ngo twitwe iki? Abana b'iki? B'Imana. Amen. Haleluya. Igice rero cya nyuma twasomyeho ni igice cya gatanu. Amen. Ni ukuvuga ngo ni gatanu kuva ku murongo wa mbere kugeza kuri 21. Amen. Haravuga ngo ninde unesha iby'isi, ngo nuwizeye Yesu ko ari umwana w'Imana. Ngo ninde unesha iby'isi. Amen. Ninde wonesha iby'isi atizeye kuko ngo Yesu ari iki? Ari umwana. Haleluya. Ninde unesha iby'isi ngo nuwizeye kuko gusa ngo Yesu ari iki? Ari umwana. Amen. Uko ga introduction ndayishoje kandi ndakivuze. Amen. Ariko ni byiza kugira ngo umuntu azoza yumva aho ibintu byagize bite, aho byahera. Amen. Nawe ikintu yugitangiriye hagati ni nk'aho abantu kujya batazabumva uba wagitangiriye hagati, ariko uyu ni umutwe. Aha niho Yohana yagize ati yahere. Amen. Aha rero niyo twasomye turavuga ngo ufite uwo mwana afite ubugingo. Amen. Mama Chantal mubonye ukuntu yanezerewe, yari afite ibyishimo kuko bose yakoze ubukwe ndetse n'abandi bari muri Kenya baraza barahura ibintu bigenda neza. Amen. Ariko mubona ko yanezerewe, ariko kasa nk'uko ari akantu ngo ntibabonye umwana, ntihabonetse umwana. Natwe ntitwishimye kubera ko umwana atabonetse, Chantal atazanye umwana. Nicyo kibazo dufite. Haleluya. Ikibazo rero dufite nuko rero ngo Chantal yagize ntiyazanye umwana. Byari kuba neza ari mu rusengero tukishima, tukaza kumubarika mu muryango bakishima kuko bageze gute bungutse iki? Umwana. Amen. Haleluya. Ufite iki? Uwo mwana. Haleluya. Ngiye kuvuga rero abantu badafite uwo mwana. Amen. Ariko twebwe turamufite. Haleluya. Abantu rero badafite uwo mwana niko twasomye, havuze ngo hari abantu bafite uwo mwana, ngo ufite uwo mwana afite ubugingo, kandi udafite uwo mwana ngo nta bugingo agize ate? Ntabwo afite. Haleluya. Ngiye kuvuga rero ku bantu badafite uwo mwana. Herode ngo yigeretse kubaho adafite uwo mwana, niko batwigishije kuwa gatandatu kuwa kane, siko batubwiye. Amen. Ngo Herode ngo abanyabwenge ngo baraza baramubwira ati ariko urabizi wa mugabo, uzi kuko hari undi mwami wavutse ukuruta? Herode yamavuga ngo jewe hari uwundi nobona hano. Amen. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Ufite uwo mwana. Haleluya. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Murabizi kuko abantu baza bishimira ni uza umuntu yaguri buza akishima we. Amen. Umugabo yasonesha akagenda ari kugenda kishima we. Amen. Umugore yagura igitenge akishima kuko afite igitenge we. Haleluya. Izo ni ibintu abantu baza bagenda bafata bakishima bakishima. Haleluya. Amen. Iyo umuntu afite inzu aza yishima akavuga ngo ni ukuri inzu ni yanje, vuye mu nzu yo gukodesha, mfite inzu yanje, ni yanje ku giti cyande. Baza bakuje ni yanje ku giti cyanje akamakubita no kumutima. None ni inzu yanje. Amen. Haleluya. Murabizi ni wacu abantu bagiraga ikabakishima akavuga ngo ziriya nkawa. Reba hariya ha. Amen. Bamwe bagaza bazita ngo ni amasimbi. Dore amasimbi wa hariya hakurya wa. Yego. Amen. Abandi bakavuga dore ziriya.
amen. Ibyo ni ibintu abantu bagira bakishima. Yego, amen. Ninde turirimbira ngo Baritimaya mubonye wa Musa uze ku mwenda wa Yesu araka. Mugira nti fata mikrofone. Ndabona aba bakobwa ntabahari bazi.